Data uri mu ijuru tuje iwawe tugushimira tunagusingiza kuri uyu munsi turagusingiza kuko ukwiye gusingizwa n'ubu turasenze ngo utumurikire mu gihe turi kwiga ijambo ryawe reka kumenya Yesu Kristo byiyongere imibereho ye igaragare mu buzima bwacu duhindure uduhe ububyutse tumanurire mwuka wawe duhe umugisha tubisabye mu izina rya Yesu amen. Ndabasuhuje ikaze muri iki kiganiro Midday Power Surge ni ku itariki 8 Mata 2020 aho twigira ibyamwuka mu nzira igana mu ijuru. Ikaze kuri buri wese muri iki cyigisho cya none. Kalba, Jane, Brenda, Isaiah, Nick, Matthew, Richard, ikaze kuri buri wese. Reka turebe muri Matayo igice cya 24. Nshuti, umwanzi ari kuturwanya. Ejo icyigisho cyacu cyagerageje kuburizwamo, ariko dufite umurengezi. Tuzakomeza kwamamaza ubutumwa bwa Yesu Kristo ukuri kw'iki gihe. Reka tujye muri Matayo 24 ku murongo wa 15. Yesu avuga ko twamenya ibya Yesu mu gihe twiga ibya Daniyeli, ariko nimuzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera, ubusoma byitonde. Ese turi kubona igisa n'iki kizira? Yego, kirahari. Muri Daniyeli igice cya 3, isi yategetswe kuramya igishushanyo cy'izahabu Nebukadinezari yari yaremye, ariko abayuda 3 banze kukiramya. Bibiliya itubwira ko Nebukadinezari yifashishije abanyamuziki kugira ngo ibyo byose bigerweho. None nibyo ubu ngubu biri gushyirwa mu bikorwa. Turi kubona uyu munsi Lady Gaga, OMS ndetse na Papa. Reka turebe ibi ngibi. Hano birahari inshuti. Lady Gaga yatanze miliyoni 35 mu kurwanya coronavirus. Reka twumve. Ku isabato tariki 18 z'ukwa 4 2020, ubu iki ni igihe nishimiye gutumira Lady Gaga na Hugh Evans bakagira icyo babivugaho. Tuzahura, tuzishimana na rubanda rugufi, abakora mu nzego z'ubuzima n'ibikorwa byabo by'ubugwaneza. Tuzaba turi ku mirongo myinshi itandukanye. Ndagira ngo mvuge ibyo tuzakora. Nibiba tuzishima, tuzagaragaze n'ubugwaneza bw'umuryango mugari w'abatuye isi buri kwigaragaza muri ibi bihe bikomeye. Reka twongere turebe n'ibi ngibi. 18 Mata kigiye kuba igihe cy'ubumwe bw'isi, guhuza abatuye isi mu gitaramo cy'amateka. Tuzaba turi kumwe n'abahanzi bakomeye ku isi ndetse n'igihangange Lady Gaga. Abo tuzaba turi kumwe rero bandi n'aba bakurikira: Andrea Bechel,
Billie Eilish, Armstrong, Burna Boy, Chris Martin, David Beckham. Ahangaha turabona ibyabaye muri Daniyeli igice cya gatatu, kuramya igishushanyo cy'izahabu bigiye kongera kwigaragaza. Ibyahishuwe igice cya 13 kuva ku murongo wa 15 kugeza kwa 17 biragaragara neza aho turi muri iki gihe cy'aya mateka y'isi. Reka dusubire muri Matayo 24 umurongo wa 15. Ariko nimuzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera, ubisoma byitondere. Tugomba kwiga kwitonze igitabo cya Daniyeli. Ese hari ijambo ry'Imana uyu munsi? Yego, rirahari. Reka twige twitonze igitabo cya Daniyeli. Ese twaba tugiye kwiga igitabo cyose cya Daniyeli kuva ku gice cya mbere kugeza ku cya 12 muri aka kanya? Oya, ntabwo byashoboka. Ahubwo reka twibande ku magambo asoza iki gitabo. Daniyeli igice cya 12, ese ni ayahe magambo asoza? Mu murongo wa 13 Bibiliya iratubwira ngo, nuko igendere utegereze imperuka, kuko uzaruhuka kandi uzahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishira. Igitabo cya Daniyeli gisoza kivuga ko kibwira Daniyeli ngo nagende ategereze imperuka, kuko azahaguruka kandi azahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishira. Natwe rero nka Daniyeli tugomba guhagarara mu mugabane wacu muri ibi bihe bisoza amateka y'isi. Reka turebere ijambo hamwe umugabane ubusobanuro bwaryo. Rifite ubusobanuro bubiri. Icya mbere, umugabane uhagarariye itorero. Itorero ryawe, uhamagara kw'Imana. Imana, umugabane uvuze bisobanuye uburyo ukora umurimo Imana yagutegetse. Ibi ngibi biratwereka aho tugeze. Yesu ageze ku rugi. Tugomba kwitegura nka Daniyeli. Tugomba kwitegura bihagije. Niba Imana yaraguhamagariye kuba umupasitoro, guma mu mugabane wawe. Niba uyobora abasore mu itorero, guma mu mugabane wawe. Niba uyobora abana mu itorero, guma mu mugabane wawe. Niba uri umuhinzi, ushobora kwigisha ijambo ry'Uwiteka. Niba uteka, ushobora kwigisha ijambo ry'Imana kandi ukaguma mu mugabane wawe. Niba uri umwarimu, guma mu mugabane wawe. Niba ukora mu nzu y'ibitabo, guma mu mugabane wawe. Niba uri umuganga, aho uri hose, guma mu mugabane wawe. Itorero muri iyi minsi ya nyuma. Ibi biragaragara nshuti, mubigaragaze. Reka tujya muri Bibiliya, muri Luka igice cya mbere, turebe uburyo umugabane ugaragaza itorero. Luka igice cya mbere umurongo wa 8 n'umurongo wa 9. Nuko ubwo Zakariya yari agikora umurimo w'ubutambyi imbere y'Imana, kuko umugabane we
utahiwe n'igihe, ubufindo buramufata nk'uko umugenzi w'abatambyi wari uri ngo ajye mu rusengero rw'Uwiteka kose imibavu. Niba uri mu mugabane wa Yesu, ukaba uri ingabo ya Yesu, guma mu nzira yawe, mu mugabane wawe, kandi kuguma mu mugabane wawe ni ugusenga cyane. Guma rero mu mugabane wawe. Mu Byakozwe n'Intumwa igice cya mbere ku murongo wa 20, ku murongo wa 24, barasenga bati, Mwami Imana, umenye imitima y'abantu bose, werekane utoranyije muri aba bombi ab'intumwa ahabwa uyu murimo Yuda yataye akajya he. Bibiliya itubwira ko ubufindo bwaguye kuri Matiyasi. Reka turebe umurongo wa 26. Barafinda, ubufindo bugwa kuri Matiyasi, nuko abaranwa n'intumwa 11. Mu itorero uri umubwiriza, guma mu mugabane wawe. Guma mu mugabane wawe nka Daniyeli. Imana igomba kuguhamagara muri iri torero. Ese Imana yaba yaraguhaye impano? Niba ari ibyo, mubigaragaze kandi ubikoreshe mu guha Imana icyubahiro. Guma mu mugabane wawe. Ibyakozwe n'Intumwa igice cya mbere. Mwibuke Simoni. Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 8 umurongo wa 20. Petero aramubwira ati, Pfana ifeza yawe, kuko wagize ngo impano y'Imana iboneshwa ifeza. Nta mugabane ifeza ifite muri iri torero. Hari abantu bari mu itorero bameze nk'abo, ariko Imana igiye kubakuramo. Ariko guma mu mugabane wawe. Bari gusenga babaza Imana hagati ya Yusto na Matiyasi. Matiyasi niwe watoranyijwe, ariko ntabwo bivuze ko Yusito yasigaye inyuma. Reka tujye mu kubara igice cya 16, aho hari ihene ebyiri zazanywe mu buturo bwera, ariko umugabane umwe waguye ubufindo bwafashe ihene imwe, ibihene y'Imana. Turi mu kubaho mu minsi y'urubanza. Ese tugomba gukora iki? Bamwe muri twe bazaba ab'Imana, abandi benshi cyane bazaba abasatani. Ibi ngibi binca intege, ariko ndashaka kuba mu mugabane w'Imana. Intama y'Imana ntago ari ihene ya Satani. Niba ushaka kuba mu mugabane w'Imana, bigaragaze. Guma mu mugabane wawe nka Daniyeli. Ese ejo nagarukiye he? Ejo twagarukiye. Twagarukiye mu ntambara ikomeye kuri page ya 349.
haravuga ngo abashaka kugerwaho n'ibyiza biva ku murimo w'umukiza w'ubuhuza ntibakwiriye kugira icyo bemera cyarogoye inshingano yabo yo kugera ku butungane bushyitse bubaha Imana. Amasaha y'ingenzi aho kuyakoresha ku binezeza by'isi cyangwa kwishakira inyungu, yari akwiriye kwegurirwa kwigana umwete ijambo ry'ukuri no gusenga. Ubwoko bw'Imana bukwiriye gusobanukirwa neza icyigisho cy'ubuturo bwera n'icy'urubanza rw'igenzura. Abantu bose bakwiriye kwimenyera ubwabo umwanya ndetse n'umurimo w'ubutambyi wabo mukuru. Nibitaba bityo, kugira kwizera gukenewe cyane muri iki gihe no gusohoza inshingano Imana yahaye umuntu yabahaye ntibizabashobokera. Umuntu wese afite uwo azakiza cyangwa azazimiza. Buri wese afite urubanza rumutegereje imbere y'Imana. Umuntu wese agomba kuzahagarara imbona nkubone imbere y'umucamanza. Mbega uburyo ari ingenzi ko umuntu wese yitegereza ishusho ikomeye ubwo urubanza ruzashingwa, ibitabo bikabumburwa. Ubwo ku iherezo ry'ibihe buri wese agomba kuzahagarara mu mugabane we nka Daniyeli. Uku niko igitabo cya Daniyeli gisoza. Guma mu mugabane wawe rero. Ese niki tugomba kumenya? Niki tugomba kubwiriza? Kandi tukaguma mu mugabane wacu. Ni ibiki tugomba kubwiriza? Ese muriteguye nshuti? Reka turebe ibi. Reba neza. Selected message. Umuzingo wa kabiri, igitabo kuri page 109 mu gika cya kabiri haravuga ngo iby'Imana byose yagaragaje mu mateka ya gihanuzi byarabaye, ndetse n'ibindi byose bitarabona bigomba kuzaba uko bikurikirana. Umuhanuzi w'Imana Daniyeli ahagaze mu mwanya we. Yohana ari mu mwanya we. Mu byahishuwe intare yo mu muryango wa Yuda yigaragaje abiga ubuhanuzi bwa Daniyeli, kandi Daniyeli ahagaze mu mwanya we. Ibikorwa bikomeye tugomba kumenya iyo turi mu itangira ryo kuzuzwa kwabyo. Ese ni ibiki tugomba kumenya? Ni ibiki tugomba kubwiriza? Kandi duhagarara mu mugabane Imana yaduhaye. Ibikorwa bigomba kurangiza amateka y'isi nibyo tugomba kumenya tukanabwiriza. Nshuti, nidukora ibi, Daniyeli aba ari mu mugabane we. Ese ni iki tugomba kubwiriza? Nshuti, tugomba kwigisha itegeko ry'icyumweru riri hafi kuza. Tugomba kwigisha irangira ry'imbabazi. Tugomba kwigisha kwihana Bibiliya yigisha. Tugomba kwigisha batisimu no kwakira Mwuka Wera. Tugomba kwigisha ubumwe. Ibi nibyo tugomba kwigisha tuguma mu mugabane wacu. Reka turebe ibi nshuti. Ariko abantu b'Imana mu myizerere yabo bagize uruhare mu kwamamaza ubutumwa bw'abamarayika batatu. Bazi aho umugabane wabo uri. Bafite ubunararibonye burusha agaciro zahabu imeze neza. Bagomba guhagarara bemye nk'urutare. Daniyeli uyu munsi ahagaze mu mugabane we. Tugomba kumuha umwanya akavugana n'abantu we. Ubutumwa bwacu ni ukuba nk'itara rimurikira abari mu mwijima.
icyo gihe Mikayeli igikomangoma gikuru uhagarariye abantu be azahaguruka kandi bizaba ari igihe cy'amakuba atarigeze kubaho. Icyo tugomba kubwiriza, Mikayeli agomba guhaguruka, ibigeragezo biri hafi, igihe cy'amakuba atarigeze kubaho. Icyo tugomba kwigisha ni igihe cy'umubabaro uzaba ukomeye. Ese hano hari ijambo ry'Imana? Yego, uri kuryumva aka kanya. Ese ibyo birumvikana? Tugomba kwitegura igihe cy'umubabaro. Reba ibi. Aya magambo agaragaza umurimo tugomba gukora muri iyi minsi ya nyuma. Itegeko ry'icyumweru, ariko buri wese agomba kuguma mu mugabane we. Buri abayobozi bo mu itorero, mwese twigisha ibi ngibi. Niba tutigisha ibi, ubwo tuhagaze mu mugabane wa Satani, mu itorero rya Satani. Aya magambo agaragaza umurimo tugomba gukora muri iyi minsi ya nyuma. Ntabwo turakanguka, ntabwo dufite imbaraga zikenewe zo gukora umurimo ugomba gukorwa. Tugomba kugaruka mu buzima, tukagira ubumwe. Tugomba guhagarara aho kwihana no kubabarira bizaba ari zo ntwaro zacu. Nta makimbirane, guma mu mugabane wawe nshuti. Ndavuga ngo turamutse dufite mwuka wera, twakora umurimo urenze umeze neza neza nk'uwakoze kuri Pantekote. Ese hari ijambo ry'Imana uyu munsi? Hagarara mu mugabane wawe muri iyi minsi ya nyuma nka Daniyeli. Reba ibi ngibi. Mbere y'uko itegeko rishyirwaho, mbere y'uko umujinya w'Imana ukugeraho, guma mu mugabane wawe. Ese iryo tegeko ni irihe bari kuvuga aha? Bizatuma bizazana umujinya w'Imana. Iryo tegeko ni irihe? Abantu turi kuganira mutubwire. Ese muri Daniyeli igice cya 3 hari itegeko ryo kwikubita hasi bakaramya igishushanyo? Ese hari abahanzi? Ese nibyo twabonaga mu kanya Lady Gaga na OMS, aho abantu bagomba guhatirwa kwezi cyumweru. Ese bigiye kutubaho? Reka ibyahishuwe 13. Itegeko rizazana umujinya w'Imana ni ikimenyetso cy'inyamaswa. Ese ngomba guhagarara he mu mugabane wanjye? Ese wowe ugomba guhagarara he mu mugabane wawe? Mu byo Imana yaguhaye kugira ngo wamamaze ubutumwa bwiza. Mbere na uhereye ubu ugomba kubikora mbere y'uko itegeko rijyaho. Ese tugeze he nshuti?
reka turimo turareba ibiri kuba ubu ngubu. Ngiye kubereka uburyo ijambo umugabane rikoreshwa. Guma mu mugabane wawe. Reka turebe. Reba ibi nshuti. Uyu ni Papa Francis. Avuga ko ihindagurika ry'ikirere ari ryo ryateye COVID-19. Ku itariki ya 8 Mata uyu mwaka wa 2020, Papa yavuze ko coronavirusi ari ukwigaragambya kw'ibidukikije kandi tugomba kwita ku bakene. Ibyorezo COVID-19 ni ukwigaragambya kw'ibidukikije. Ngo tugomba kwita ku bakene gute? Tugomba kuruhuka icyumweru itegeko. Ku itariki ya 8 Mata 2020, Papa avuga ko tugomba kuba inshuti z'ibidukikije. Muri Laudato Si, kuba inshuti y'ibidukikije bihuzwa n'itegeko ry'icyumweru, n'itegeko rigiye gushyirwa mu bikorwa. Ese ngomba guhagarara he? Hagarara mu mugabane wawe nshuti. Iri ni ijambo ry'Imana. Reka turebe Henry Kissinger. Ku itariki 7 Mata 2020, Henry Kissinger avuga ko uburyo bumwe bwonyine bwadufasha kurwanya COVID-19, ibiza, guhindagurika ry'ikirere, ko dukeneye gushyira mu bikorwa ubutegetsi bushya bw'isi, kandi avuga ko bigomba gutangirira muri Amerika. Ubuhanuzi buri gushyirwa mu bikorwa, ibyahanuwe biri gusohora. Ese niki cyabaye muri Daniyeli igice cya 2? Icyuma kivanga n'ibumba. Ibuye rizahanuka rimene icyo gishushanyo, ubundi Yesu ahitaza. Ese tugezeyo inshuti? Nanone Henry Kissinger arongera aravuga ngo ni iki cyatumye mpitamo iyi nkuru? Ni ukugira ngo turebe uko ibintu bihagaze. Yaravuze ngo ubu Protestanti bugomba gukurwaho. Ubumwe bw'idini Ubuprotestani bwangije amahame y'ubutegetsi bushya bw'isi bushyigikiwe n'inkota ebyiri. Iya mbere ni ubupapa ndetse n'ubwami bw'abami cyangwa mpire. Ese ikiri kubibangamira ubutegetsi bushya bw'isi ni iki? Ni ubuprotestani. Bugomba gukurwaho, ntibugomba gukomeza gukwirakwizwa. Ese urumva aho turi? Ese ngomba guhagarara he? Wowe ugomba guhagarara he?
nko muri Daniyeli igice cya 12 umurongo wa 13, guma mu mugabane wawe. Ese tugomba kwigisha iki? Tugomba kwigisha amahame y'ubuprotestant. Niko bimeze inshuti. Birumvikana mu bigaragaze. Reka tujye muri Grenada. Birakomeye inshuti, reba ibi. Aha ni ku itariki ya 7 Mata 2020. Umutwe avuga ngo Minisitiri w'Intebe yatanze amasaha 28 gusa yuko abantu bashobora gusohoka kugira ngo bakomeze barwanye ikwirakwira rya COVID-19. Nanone muri Grenada ku itariki 7 n'ubundi Mata 2020 bavuga ko amaguriro agomba gushyiramo ibicuruzwa mbere y'uko umunsi wo guhaha ugera. Umunsi uzakurikiraho wo guhaha ku bantu bose azaba ari ku isabato itariki 11 Mata 2020. Niwo munsi wonyine wemewe wo guhaha, kunywesha amamodoka, kugura ibyo kurya ku munsi w'isabato y'Imana. Undi mutwe uravuga ngo uku aya mabwiriza yo kuvuga ngo abantu bahaye ku isabato avuga ko nta hantu ahuriye n'itorero iryo ari ryo ryose. Mbere abantu bo muri Grenada bari bemerewe iminsi 3 yo guhaha, ariko ubu ngubu ni amasaha 28 gusa bafite. Umunsi umwe wonyine ushobora kuva mu rugo ukajya guhaha ni ku isabato y'Imana. Ese haba hari abadivantisiti b'umunsi wa 7 muri Grenada? Umunsi umwe gusa. Niba uri ufite iduka, niba uri umuguzi, umunsi bafite n'umwe gusa ni isabato. Ese tugeze koko igihe ni ubu ku isaha n'isanga? Again, take a listen. And to safeguard you, the people, and citizens of this. Mbere bari bemerewe guhaha amasaha 3, ariko mu itangazo bashyize ahagaragara vuba bavuga ko bagomba guhaha umunsi umwe gusa. Uwo munsi kandi ni isabato, ariko bavuga ko ntaho bihuriye n'itorero na rimwe. Ese umunsi wo guhaha kuva ku wa mbere kugeza ku isabato nuwuhe? Ni isabato. Continuing the news, the government of Grenada is assuring the population that the announcement of Saturday, April 11th, bavuga ko guhaha ku isabato ntaho bihuriye n'idini iryo ari ryo ryose, ahubwo bavuga ko ibi ari ibifasha mu guhangana n'ikwirakwira rya coronavirus kugira ngo abantu badakomeza kwanduza. Dr. Mitchell says it is therefore critical to ensure that there ibi impamvu byashyizweho ni ukugira ngo barebe uburyo bagenzura ikwirakwira ry'iki cyorezo. Kurwanya COVID-19, guhangana n'ibiza n'ibyorezo, ni uguhaha ku isabato y'Imana. Tugomba gusengera abubahiriza isabato bo muri Grenada. Ese abantu turi kuganira murabivugaho iki? Ndashaka
gusaba abantu bo muri Grenada ko batubwira tukabasengera tugasengera hamwe. Ibyo ngibyo byabereye muri Grenada biratwereka ibigiye kubera ku isi yose. Abantu baravuga ngo itegeko ry'icyumweru ngo ntarihari, ngo nibyo mwitekerereza, nta myiteguro ihari. Ese uri mu mwanya wa nyawo bakakubwira ngo umunsi umwe gusa ufite ni ku isabato y'Imana niho ugomba kujya guhaha ibyo ufite. Ese ntabwo byakubangamira? Guma mu mugabane wawe. Ubusobanuro bwa kabiri, guma mu mugabane wawe atari nk'itorero, ahubwo nk'umugabane. Hari abantu bavuga ngo ntukavuge ibyo bintu, ariko Imana yampaye umwuka ngomba kuvuza impanda. Rero tugomba gusengerana nshuti. Reba hano nshuti, reba ibi ngibi. Bavuga ko ibi ngibi ari ibintu bya siyanse. Niyo mpamvu ngo ugomba kugura ku isabato. Hano baravuga ngo kuruhuka icyumweru ntago biraba ikigeragezo, ariko igihe kizaza ubwo abantu batazabuzwa gukora ku cyumweru, ahubwo abantu bazategekwa gukora ku isabato y'Uwiteka, kurwanya COVID-19, kurwanya ibiza. Tugomba guhaha ku isabato. None ubu turi kubona bavuga ngo dukore ku isabato. Fungura iduka ryawe ku isabato, gura ku isabato, birahari. Mu by'ukuri ntabwo dukora ku isabato y'Imana, ntabwo dufungura amaduka ku isabato y'Imana. Ese ntabwo tubona ko turi aha nshuti? Imana iravuga ngo dukanguke, dukanguke, kandi urebe ko amavuta ari mu itabaza kandi ufite n'andi ku ruhande wizigamiye. Abakobwa 5 b'abapfu bari baje nta mavuta bizigamiye. Reka dusubire muri Daniyeli 12 umurongo wa 13. Ongera uhasubire. Guma mu mugabane wawe. Reba ibi. Ku itariki 23 z'ukwa 10 2014, Minisitiri Mitchell n'umuryango we bari i Vatikani. Ese ntaba numvise neza? Minisitiri umwe wavugaga ko abantu bagomba guhaha ku isabato, Minisitiri Kate Mitchell yahuye na Papa i Vatikani kugira ngo baganire ku ruhare rw'idini mu guhangana n'ibibazo biri ku isi. Ibyo ngibyo byakurikiwe nuko umuryango wa minisitiri wasuye Papa kugira ngo bahe impano umukecuru wa Mitchell w'imyaka 92. Ese mu byanditswe isabukuru, ibirori by'isabukuru bivugwaho iki? Farawo mu Misiri ese ntihari hari ibibazo by'inzara?
He had a dream. ese Joseph ni gave ibiki the byabaye What happened to the baker on Pharaoh's birthday? kuri farawo Does it make sense? uriya watangaga Those who were umugati selling bread, give ese him to the baker. ibyabaye kuri What yohani happened to batista John the Baptist on Pharaoh's birthday? kuri Somebody's calling me. You need to join Midday Power Surge and stop calling me. sabukuru ya herode That's the alarm. ntitubizi twese Birthday is coming, my friends. What umugore happened? wa umukobwa wa herodiya yarabyinnye asaba igihanga cya Herodias, yohani John the umubatiza Baptist was beheaded. Come back ese to ibi this. ni ibiki turi kumva Red words. So this was a birthday celebration. Red words. Last umukecuru sentence. michel Elder, umugaturika Mrs. Michel, ushikamye an ardent, ubu ngubu yahuye n'abapapa babiri two sitting papa popes. francis Who are they? ndetse na benedicto wa cumi na batandatu reba ibi nshuti The 16. Look at this, my friends. Then it says, in the mu nama yamaze iminota 90 ese n'ibiki What baganiraga were they discussing? baganiraga ku bibazo From the state bya of the kiliziya Catholic gatulika Church, ku isi ndetse no world muri over grenada and in Grenada. Listen now. Mitchell reported that the overall theme of the meeting inama icyo yari igamije church reform, yareberaga hamwe modern day uburyo problems. However, itorero controversial. Modern day world problems, however, rigomba kugira uruhare mu gukemura ibibazo by'isi ariko birahabanye ese is kugura no guhaha ku isabato ntibihabanye Sabbath controversial. Yes, It is. birahabanye. That's why the headline umutwe uravuga ngo says, guhaha Saturday ku isabato shopping ntaho bihuriye not an affront to any religion. cyangwa bibangamiye Because they know itorero it's iryo ari ryo ryose controversial. ariko But Mr. Keith Mitchell doesn't care. minisitiri michel ntacyo bimubwiye Why? Because he kubera ko amabwiriza ari kuyakura he kuri papa w'i roma the Pope of Rome. reka tugaruka nshuti wumva ibi ngibi Come back here, friends. Listen to this now. abayobozi bemeranyijwe ko That the church needs to be a driving force in itorero providing cyangwa idini solutions, rigomba kugira uruhare not further mu division gutanga to the umuti challenges around the world. For his part, ku bibazo Francis by'isi stated that it was this need for the church papa to nawe be a voice yunzemo in offering solutions avuga ko koko to the itorero world's rikeneye problems. kuzamura ijwi And what is one of those rikagira icyo rikora ku bibazo by'isi to combat global ese uwo pandemic muti ni uwuhe COVID-19? ni ugukora no kugurisha ku isabato gusa nshuti tugomba gusengera abantu bari muri grenada bubahiriza isabato ndimo ndibaza niba twumvise ibi bintu mu bayobozi babo reka tubiganireho turi mu ntambara y'umwuka reba ibi nshuti Mitchell yagaragaje ko iyi nama yagiranye na papa yari inama y'agahebuzo papa nawe avuga ko bagomba gukomeza gukorana n'abayobozi bo muri Grenada no gushaka umuti w'ibibazo by'isi uwo muti rero bari gutanga ni ugukora ku isabato kandi twabwiye ko abantu batazahatirwa cyangwa batazagirwaho n'ikibazo kuba bakora ku cyumweru ariko itegeko rigiye kuza vuba ese ubundi COVID-19 nigaruka izaba imeze ite izaba yica inshuro 7 kandi nk'uko byanditswe mu ntambara ikomeye ibi ngibi bizakomeza kwiyongera n'ubundi ese tugomba guhagarara he hagarara mu mugabane wawe Daniel igice cya 13
Daniel 12 verse cya 12 13. umurongo wa 13. Are these points ese clear, ibi my friends? birumvikana? Midday power surge. umurongo Give me 2 wa minutes. 13 Verse 13 mu gice cya says, 12 cyo muri "But Daniel thou, havuga O ngo Daniel, nukigendere go thy way till the utegereze end, imperuka kuko for thou uzaruhuka shalt kandi rest." ukazahagarara mu mugabane wawe muri iyi minsi. Physical, emotional, and turuhuke spiritual rest turuhuke in turuhuke these isabato rest, turuhuke Sabbath rest also. Rest, eternal rest. hagarara mu mugabane wawe. That word lot ntabwo also umugabane means not only uvuze ministry, itorero ahubwo but lot, your property. Leviticus, go there with naho me. Write these 2 points. Imana yaguteguriye. I can't give you all of this. mu kubara Leviticus igice 26, cya verse 16 your lot represents igice cya 26 umurongo wa 55 umugabane Imana yahaye ubwoko bw'Abayisiraheli. mu murongo wa 53 ndetse n'uwa 54 mu kubara buri muryango wabonye umugabane wabo mu moko 12 y'Abayisiraheli. niba Imana yarabikoze gutyo muri icyo gihe, reka dutuze. Imana ifite ibyo yaguteguriye, ifite aho yaguteguriye. Ruhuka utuze. ese ibyo bintu urabyizera nshuti? mu Byahishuwe 21 ku murongo wa 12 Imana yahaye amoko 12 y'Abayisiraheli Yerusalemu nshya. muri Yerusalemu nshya hari amarembo 12 kubera imiryango 12 ya Isiraheli. ariko Imana yaguteguriye umugabane. rero fasha abandi dutahe iwacu. muri Yohana 14 umurongo wa 1 umwanya warateguwe mu ijuru mu isi nshya. turuhukire muri Yesu. Yesu yavuze ko azagenda akadutegurira umwanya mu ijuru kandi akazaza akadutwara tukajya kubana nawe. ese inshuti urabyizera? dufite inzu mu ijuru ku bwanjye ku bwawe. twizere ko umugabane wacu uhari. ntucike intege, ruhukira muri Yesu. Data uri mu ijuru, turagushimiye kuri aka kanya twigaga ijambo ryawe. turagushimiye kubiduhamiriza ko ubuhanuzi buri gusohora muri iyi minsi ya nyuma. imyiteguro ya nyuma Imana izaduha, dusengeye abari muri Grenada n'abari ku isi yose. turokore, turagutabaje mu by'umwuka ndetse no mu bigaragara. duhe kugira umwete, nibyo dusabye mu izina rya Yesu Umwami. Amen. Maranatha. Maranatha.